Oh, biraba ibyuya ntibibe amaraso kubera yuko ibintu rwose ntabwo nabiva. Kuko ese kandi barambwiye nanga kumva. Arambwiye nanga kumva ngo ambwira ngo kunywa itabi ni bibi ngo ibiki. Mani kuri kunyirukankaho uje gukora iki se urimo uranyirukaho mu biki? Amafaranga yanjye ndayashaka. Amafaranga yawe se njye ngufite ideni? 100,000 ndabikeneye. Wabimpaye bigenze bite? Turi mu kazi. Ariko gera hino ubanze umbwire. Gera hino. Turi mu kazi. Turi mu kazi. Dukora iki? Hagarara neza. Turi mu kazi njye nawe turaziranye rero. Ni ubwa mbere duhuriye muri uyu mujyi. Unzi? Uzi Nyabugogo. Nitwa nde? Nakwita Sarubyogo. Saruki? Sarubyogo. Warasaze ariko. Cyo ugomba kumpa amafaranga yawe. Buretse. Oroshya. Itabi wanyoye niba wanyoye itabi oroshya ushaka iki? Mama dukuramo imbuto. Umve Rukara. Dukuramo imbuto. Rukara ushaka ibintu bya fight? Ushaka kuzana ubugoryi? Ngenda gukubita umutwe w'uruhara. Buretse. Ushaka kuzana ibintu by'ibikoma urumva wabyimbye. Ndagukubita umutwe w'uruhara urayanga. Attention bro. Umva bro. Buretse. Ushaka amafaranga yawe. Ushaka amafaranga yawe. Ibyo wakora byose urumva ibyo wakora byose shyire mu bwenge. Urayama cyane ayo. Umva Rukara. Buretse. Hano ndimo nigendera sasa ushaka. Ndagukubita umutwe w'uruhara kandi. Umva iki urimo urashaka? Oya nyine ndagukubita umutwe. Nyine urashaka iki? Urasa ku ntego mani ngende kwihuta. Ayo mafaranga yanjye yame mani njyana umwana ku ishuri vuba vuba. Wankoreye iki? Hako mani by'imikino. Oya nyine buretse. Wankoreye iki? Byihoreye. Wankoreye iki? Nyine wankoreye iki? Iyo uri muzi ufatira mu muhanda uzifatiraho ngo ni ngwa amafaranga icyambere ni izina ryanjye ubwaryo ryakunaniye ryagucanze. Umva rero Rubyogo yuruyide. Ntabwo nitwa Rubyogo umva mbanze nkubwire bro. Niba ari nuko abiwanyu umusinda niba ari uko abiwanyu umufatwa njye ntabwo nitwa Rubyogo. Okay? Umva njye nuka umwana. Buretse mbanze nkubwire. Oroshya ubuze urazana ibintu by'imbaraga imbaraga ntabwo mind bro. Koresha mind tuganire niba hari naho nzira twibwirane tumenyane ariko ibyo kuza ushaka kuzifatiraho ntabwo ndi umunyukama hano muri uyu mujyi. Ibyo kumenyana bro iyi Kigali ntabwo waba warajya. Banza wumve po ibyo kuba warajya kwikamya amakara amafaranga cyo wakinira. Umva man cyo wakiniraho bro. Umva we Rukara umva mbanze nkubwire. Banza wumve hari ikintu kimwe ugomba kubanza kumva. Ikintu cya mbere utega amatwi neza ubanze wumve. Ikintu cya mbere ugomba kubanza kumva. Ese urimo uraza ufatira mu muhanda njyewe njye nawe sibyo? Njye nawe turaziranye njye nawe turimo turapanga iki? Tuva aho ngaho urumva njye nawe niba ufatira mu muhanda amafaranga icyo ushaka genda shaka ibyanjye. Banza wumve oroshya. Ese njyewe uri kuza ufata uranze mbere ya byose uranze? Njyewe njya kuguha amafaranga nyine uranze. Ikibazo n'igisubizo. Okay uranze. Ikibazo n'igisubizo. Unzi? Njye nkuzi Nyabugogo. Nyabugogo hehe nitwa nde nkora iki? Nyabugogo uri umukarani. Ndi umukarani. Nitwa nde? Rubyogo. Rubyogo negative. Wayobye. Njye nitwa Mr. Sindiyo? Mr. Siwe twahimbaga Rubyogo. Buretse attention. Acha wewe uri kurande urambe nantakariza ikiye bro. Nantakariza ikiye. Nitwa Mr. Bro. None se Mr. No kuvuga Mr. Birori si byakunaniye? Mr. Miki? Mr.